Umuruho naje gushaka, ariko ntabwo ari umuruho, kandi gushakira abandi imibereho. Umugabo aba yanze kumfasha, yazindutse yigendera. Aha ariko ntareba, ndabona hanoroshye. Umva, ndahahinga ndi buhamare pe, maze uyu mugabo ndebe icyo. Mana, nkuzaniye inkuru nziza. Ngo? Iyi, ariko urabanza uze wicare, tubanze tuganireho, ubwire amakuru meza nkuzaniye. Ese hari icyo dufite hano? Umanza nicare. Rero kaza ngo barebe. Nk'imitsi guhinga. Uracyazirina. Makuru? Meze utese? Ni sawa. Aho nanjye umva akazi kaba kanyishe. Uzi amakuru nzanye se ko nameze? He, uramemba iki noneho mbese? Eh, kaba utese. Mba ari amakuru meza cyane. Iyi ngo Mana ishimwe. Dore natekereje akantu nyine. Uba wambaye wakuye iwanyu kubera ntabwo navuye mu rugo nteganya nyine kugira ibyo nakuzaniye. Ubwo navuye hano mu rugo nteganya kugura utundi tuntu, ngeze mu isoko nibwo nagezemo mba mbonye utu dutenge, ndabareka nze no kugurire, uzajya uratwambara. Eh, shamana we. Do. Mbega byiza, shamana tanti, urakoze ni ukuri. Mana iguhe umugisha. Ndetse ko musaza wari yaranze kungurira imyenda, kandi urabona navuye i Kigali nzana amakabutura gusa, sinazana n'ijipo. Wumve, mva mana, njye byari byarandenze. Ubwo nibazaga se ubu abantu bo mu cyaro birirwa ubu bantekerezaho iki? Sha, urakoze, Imana iguhe umugisha pe. Ahubwo kenyera. Kanyenyeri. Kenyera tu. Ureba kugira ngo muramukazi wawe mwiza, sha, ni byiza. Ariko ubuzima nta muntu butacanga, nanjye ejo byambaho. Eh, mbega byiza we. Kuki wambaye impindurize? Ikora nyambaye impindurize, nanjye nige gukenyera ndebe ko nzaberwa. Eh, tante, sha, ni keza. Turi kubona. Eh, ni keza pe. Ubundi kera nongere nkubwire, turi kubona ko nyine musaza wanjye asa n'uwakunaniye. Eh, Uramubwira ibintu byose ukabona ntabwo bimufasheho, nta kintu bimubwiye, kandi ushaka kuba ku rugo. Nta kuntu nakugira inama, noneho ukazagira gutya, nako ntabwo mbizi, njya numva ababivuga ngo uragenda ngo ukajya gushaka umuti. Wowe wazashaka ngo umuti, niba babyita ngo niba ari karya ukumve, niba ari tuza, ntabwo mbizi, ubwo uzabaza. Yesu we, ubwo si ngiye kubishaka ari byo kwiyicira umugabo? Ko wumva abantu benshi ngo bajya gucisha inzaratsi, aho kugira baguhe ibyo gutuma ukundana n'umugabo wawe, bakaguha ibyo kumwica. Reka reka, njye nzemera mbeho uko mbayeho. Icyo nzi niko nzi guhinga, niko nzi gushakisha amafaranga. Umva, nzabaho, ntabwo, oya, ntabwo ngiye kwica umwana w'abandi. None tuzabaho muri ubwo buryo buri munsi uhangana n'umugabo? Reba buri munsi mwashwanye, ejo mwarwanye, ejo bundi mwakoze iki, urwo rugo ruzuzura? Ahubwo dore ngewe ntungutse, uragenda bamara kubiguha, urumva ugataha. Reba n'ubu dufite inka, dufite ingurube, dufite n'amahene n'inkoko. Uzagenda ujye kugenda gushaka umuti, numara kuwuzana uwo muti, tuzawuha ingurube cyangwa inkoko ibanze yaryaho. Ehe, ako kantu wenda byo ndabyumva, ariko ntabwo nahita mbifata ngo mbyihere umugabo. Noneho nitumara guha ingurube nipfa, ntabwo tuzabiha musaza wacu. Eh, okay, nta kibazo. Ako kantu ni keza, ako gatekerezo uzanye ko ni keza. Kuko buri munsi mwashwanye, se ejo mwazabyara umwana yazabaho mu None reba n'ikintu kibabaje, reba nk'iyi sambu niribwamo njyenyine, kandi nawe uba wagiye gushakisha imibereho, urabona ko udoda. Mbese ubu umugabo utamfasha guhinga, umugabo utazamfasha iki, ubwo uri kubona ko umugani nabivamo. Ako kantu mbwiriye inama niko ni keza. Umva, tuzamanza tubihe ingurube Tuzabiha ahubwo. ingurube. Ejo mu gitondo ndahita njya kuri wa muvuzi hariya. Wande? Oya, ni Miramyavu. Ni Nyiramyavu? Ni umukecuru witwa Nyiramyavu. Eh, mbese yego, hariho n'undi bari bandangiye ngo ni Sembagari. Sembagari. Ubwo tuzabanza twaze aho ngaho kwa Nyiramyavu, nibikunda si wumva ceceka, yaje. Yaje. Amakobwa yaje. Nyirakija, tumeze ute? Muri aho tante? Komera cyane. Ego. Nari. Waramutse. Karibu ariko. Nari nabashatse nababuze, naho mwibereye hano. Twari turi kuganira. Muri kuganira udukize. Icara. Twari turi kuganira, nyina nsanze tantine arimo no guhinga hepfo. Yego. Ndabwira ngo mbe tantine nta kijumba waraje mu nkono. Ariko aravuga ngo nicare, ngo nyine ngo ajye kunshira ngo igisheke, nuko nyine twari tugiye guca igisheke hari aho hepfo ngo turye. Ese Nyirakijajya, hari ikintu nshaka kukwibariza. Hari ikintu twasezeranye ariko nkaba mbona utari wagikora. Amandazi yanjye byaga. Aroroshe, kumva ndahahinga ubundi bijya iyo bijya. Urahinga? Reka mpinge. Ese bariya bana sha bazabaho gute? Nta kundi kuntu umuntu yabigenza. Ngo Abanyakigali ngo ntibazi guhinga. Akoze ubu ngubu njyewe ndi kumva inzara inyiyiciye, nazamuka ajya guteka, njyewe ngiye kuba niryamiye, ndananiwe. Iyi ndaje mu kanya. Nakeye saa 6 zari zigeze. Iyi burakeye. Uza guteka twirire. Ndamishe baba data aha, ako urushako ruba umugabo utaza ngo agufashe ngo Sha, ndahahinga ibyo byankuye i Kigali binzanye inaha, ndahahinga. Ariko uyu mugabo, ha, tantine ibintu ambwiye nibyo sha. Ejo mu gitondo kwa Miramyavu mpinga umeze mpinge ntahe. Ariko sha, mfite baramukazi banjye bankunda, reka nahe njye guteka. N'uwo twasereraga umva twiyunze byarangiye, njye kubatekera babiri. Nyirakija, aze ko mbona utagiye ku manywa, bimeze bite? Ku manywa se uragira ngo wirirwe mu Komera. murima biteze? Neze ko mbona utagiye amasaha. Nanjye ndarushe, ngiye gutekera Urarushye. baramukazi banjye. Neze iyo miteto nyine iyo miteto ya Kigali ni nta mu cyaro barayihaza? Ako se umuntu mbona abyutse hafi sangahe? Sangahe? Azindukira mu murima. Ahubwo weho uvuye he? Ubyuka wanaryamye, ahubwo ntabwo wakagiye uryama. Igisubizo, ntabwo wakagiye uryama, wakagiye urara mu murima urimo guhinga. Reka, reka, reka. Urumva? Reka. Neze si wowe wizanye mu cyaro? Ariko Si wowe wizanye mu cyaro? Nizana mu buhe buryo? Ibyo bintu uhora untota ngo narizanye. Ariko utizana naje Nazanye guhugura mu iwanyu, oya, naje guhugura Nzajya iwanyu. nkora ibyo nshoboye, ibyo ntashoboye mbyihorere. Ubwo wambwira ibyo Ubu reba udashoboye ahantu hose bizakora nde? aminze ukuntu uhangana. Nyine ibyo udashoboye N'umuntu. bizakora nde? Mbwira, ibyo udashoboye bizakora nde? Uzaza tubifatikanye. Bariya ujya Nawe reka ibyo nkwereke. kumbwira Ujya reka ngiye nkwereke bariya bana babiri bawe nawe, nizere yuko uriya murimo muzajya muhiginga mukawurangiza, ntabwo nzajya gusubira mu murima. Kubera iki se? Nta gahunda mfite yo Gusa gusubira bari mu abana murima. Abana bo guhinga, abo bana bari bamenya guhinga? Kimwe ndakibaje ngo se ninde, ngo ni wowe, njyewe mbagaze. None se si wowe uri kubarera? Ni Kubarera wowe se? papa wabo. Kubarera by'agahato, ariko mbarera by'agahato. Ariko si mama. Nyine ahubwo Si ubundi ikibazo. ugira ngo utareze uwundi warera weho uwo wabyaye, ugira ngo wowe wamurera ukamushobora utarereye undi muntu? Uwo nzabyara nakabaye ndimo kumuteganyiriza, ntabwo nakabaye ndimo kurera aba bandi nabyaye ubu ngubu. Gira untere inda rero nawe nkubyare. Ngire ngutere inda? Iyi, dufatikanye bose kubarera. None Ngire se ngutere inda? gira Ubwo gahunda untere niyo inda. kugutera inda. Iyi, ahubwo uri kuntinza, reka ngende njye guteka. Dore ikibazo mfite, ikibazo mfite: aya masaha ugiye guteka, abo ugiye gutekera hari ibyo bakuzaniye? Hari ibyo banzaniye. Cyangwa ugiye kubatekera ibyari bihari? Ntabwo wahashe se? Yema. Iyi, Harya ejo bundi twumvikanye ngo iki? Twumvikanye ngiki? Twavuganye ko ugomba kuzana amafaranga, sibyo? None njyewe urumva ndi buhahe amafaranga mvanye ngira akazi ko nirirwa hano mu rugo? Ariko wa mugabo we. Ntabwo ibyo byumvikana. Nambutsa nigendere, njya kwitekera abashiki bawe. Ujye guteka. Nifitiye abatantine banyikundira, weho sinzi ibyo uba urimo. Ariko hari ibintu reka tutumvikana, hari ibintu tutumvikana njyewe nawe. Uragira ngo twumvikane ibiki? Hari ibintu tutumvikana. Uragira ngo twumvikane? Ushatse wasubira iwanyu ukajya kuzana amafaranga, bitari ibyo ko chérie wanashirira amenyo. Ego mwaba atakiriho, wanashirira amenyo. Wanashirira amenyo. Ako chérie, kuki ngo ukunda ukanyanga, ni ukubera iki? Ariko unkundamo iki? Nkubwira ngo zana amafaranga iwanyu ariyo, ukanga kuyazana. Ariko amafaranga iwacu warayahabonye. Ariko atabayo. Abantu babashaka kugaburira bari abana babiri nawe size bakaba badafite uwo barimo kugaburira, kuki ayo mafaranga bataduhonga dutunge? Ahubwo umva akantu agasha. Mbwira. Nimugoroba naraye ntiye telefone mpamagara murumuna wanjye, nta nubwo twe duheruka kuvugana. Ahita ambwira ngo nimuhe aderese y'ahantu mba. None yambwiye ngo yateze hagurutse i Kigali aje kunsura. Dore akantu k'amatsiko. Kamanze si nkubaza. Dore akantu k'amatsiko aho Ariko ngaho. si ibi ni ibi. Urambwira birangire. Ushobora kuba wamubwiye ko telefone ariyo wateye cyangwa wamubwiye ko ari iyawe. Ndi narayitiye, none sindi ko Ubwo si ukunsebya indi se? ko nayigurishije kubera imibereho ya hano, nabuze icyo gutekera abana, nari ndabigenza gute? Wamusobanurira impamvu yanagurishije telefone? Nose ntabimusobanura, wahisha iki murumuna wawe? Ariko ube warababwiye ko ari abana bawe bayariye. Wowe se ntabwo wariye? Akaba ari njye wayariye se? Mwaje musanga narimo kurya. Yaririwe mu ruhe rugo? Si urwawe se? Uyu ubu nariye. Nose wanga kuduhahira, Singeze mu isafuriya ngasanga n'ibyaraye, igihugu cyawe kimwe cyawe cyabiriye. Wanga kubahahira, wanga guhahira Ndumva. abashiki bawe kugira ngo ugende bite Mwera mwasigaye muri gusakuza. imfubyi. Niyo wenda tubonye umushyitsi, mureke twiyoberanye, wenda duhahe, umushyitsi azarye yisubirire iwabo i Kigali. Hari Ninde icyo uhaha? bitwaye? Ninde uri buhahe? Weho. Urabivugisha amatama abiri None turarya iki? n'amatwi abiri uyazunguza. None wibwira yuko uwo mushyitsi naramuka aje aseka mbe? Abantu ho kubaho. Oya nyine arasekana. Anseka? Arasekana. Araseka se? None irangi ryanjye rivaneho uko byagenda kose. Sa biragoranye. Njye nta mafaranga mfite yo guhaha. Biragoranye ko Harya ubwo ngo araza siba asanga? 1000. Yambwiye yateze yaje ari Ubwo hafi. Tuvuge yuko yakwiye kwisubuye amaze ari hafi kugera hano. Yego, ko ngo arenze kuri base gusa kumva ataje. Yaba yazanye ikintu uri butwaremo n'imyenda. Ntabwo. Hitwara ajya he? Basubire iwabo. Ahitwara ajya wose uri he? Ntabwo ibyo nabivamo. Wowe uri he? Yewe. Ntabwo ibyo nabivamo. Ntabwo ibyo nabivamo. Njye nta nasubira iwacu uko Uyu ni umugore byagenda mu rugo. kose. Yewe, uru rugo ndi kubona nta kintu kirurimo. Reka nzibe ibishyimbo mbishyire nyirakijagi ashira kuzika ateke twirire, ndi kumva n'inzara nyinshi. Nyirakijagi we, akira ibishyimbo uteke. Reka twirire naho umusasa wanyu inzara. Bimeze nabi mu gifu ariko. Ntabwo mbizi, mva ya mfite musaza wanyu icyo wakoze aha ni ibibazo gusa. Niko yabaye, ni ku mutungo uko nguko, na papa ngo yari umunyamahane, buriya niwe yakoze. Iyi ngo Iyi ngo yari ariko umunyamahane. Arabesha, nzarwubaka ye na umva naje nje icyo Umva mva niko ningwa nawe. Twiyumvikanira nta kibazo, ukumbwira si tuzajya tujya no guhinga icyo gihombo ariko duhaye. Tuzagihingira si? Abantu bangahe aba bana bazajya bajya gusenya, bajya kuvoma, dusange inkwi bazihagejeje, tugere tugure ikiro cy'ibishyimbo, tugure n'ikiro cya Dufite kawunga. Imirima se ahubwo tuzahinga. Uzi abagabo b'iki gihe, umuntu arakubwira ngo si ngo urajya kubica ngo mu isambu ya siko, ego. Barayizana. Ngo warayizanye, ngo ujya guca mu isambu ya siko. Kandi ku insina y'igisheke aba azi ibisheke biriho. Aba yabibaza. Nicyo kibazo. Aragera bamwita umugezi. Reka tugere kwa na murumuna wanjye, ndi kumva ngo yenda kuhagera. Yenda kuza. Tugende. Kanafasha tantine. Reka ngengeye kuryama. Ariko nsigaye mwubaha. Reka ngengeye kuryama. Reka tugende. Igenda ujya kuryama.